abakunda ubuhanuzi amen, abakunda ijambo ry'Imana amen. Imana ishimwe, tugiye kwakira Mose atambuke aze hano atugezeho ijambo ry'Imana. Reka tumusengere Imana. Kurode na musengere Imana. Imana y'imbaraga, Imana y'imbabazi nyinshi, twagushimiye kandi twaguhimbaje, tugushimiye ko uri umubyeyi wacu, haleluya, kandi ababyeyi bacu batari babaho wari udufite mu migambi yawe. Icyo turakigushimiye Mwana, ko watumenye batari batumenye, kandi ukadusigaho kuba abana bawe. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Tugushimiye Umwami wanjye wabanye natwe wigaragaje, wakoze imirimo twayirebesheje amaso yacu. Nyemerera aya masaha tugezemo uhagarike imbaraga z'abadayimoni, wamagane imigambi yose ya Satani. Ababyeyi bafashwe nawe, abagabo bafashwe nawe, abakobwa bafashwe nawe, abasore bafashwe nawe, kandi ijambo ryawe ritubere inkomezi. Haleluya. Imana ishimwe, ritubere inkomezi, kuko ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni imibereho, ijambo ryawe ni inkomezi, ni inkingi twegamira ntitubashe gutembanwa n'umwuzure. Niko Pawulo yanditse mu bikomeye, aravuga ngo dusasoma dutware intwaro zose z'Imana kugira ngo duhagarare dushikamye tunatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kera ashatse kuvuga ni ukubika edesasi era ijambo ryawe mu mitima yacu, nk'uko Dawidi yabyanditse kugira ngo mwami tutagucumura. Umugaragu warahagurutse, hagurukana nawe, usanzwe ubana nawe, twamaganye ibitambo by'Imana mu izina rya Yesu. Turamusengeye bwagaraye mu butware n'ububasha, kandi ashobojwe nawe Uwiteka Mana nyir'ingabo, ngaho mufashe eresansoma, kandi natwe duteze amatwi kugira ngo twumve ibyo wadutumyeho. Udesayigo ngaho nabane nawe, icyubahiro kiguhoze ku bicaro. Iteraniro ryose tugukomeye mu mashyi tugushimira, tugiye kubana nawe. Ugiye gukomera Imana amashyi n'amashyi yawe Imana, ayo mashyi ni nayo Imana yatumye cyane. Duhereye kuri cumi na gatatu, twegere hepfo gatoya,
aravuze ngo nuko Yosuwa yerekera I Yeriko yobora amaso abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera aramubaza ati mbese urongo wabisha bacu cyangwa urongo wacu cyangwa uwo mubisha bacu. Aramusubiza ati oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka Imana umugabo. Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati mutware yewe une umugaragu wawe untegetse iki. Nuko umugabo w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati kwetura inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze aha ari ahera. Yosuwa abigenza atyo ngengorane usabire igitabo cya kabiri cy'Abami ibice bitandatu urasoma umurongo wa cumi na kane. Adusome mu gitabo cy'Abami gatandatu cumi na kane handitswe ngo aherako yohereza amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi bagenda ijoro ryose bagota uwo mudugudu maze umugaragu aherako yohereza amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi bagenda ijoro ryose bagota kwakire neza dusomye kandi ntabwo ninda nifuza ko tuvugaho gato tugasenga kuko n'ubundi twaje gusenga Imana iduhereye ibihe bigeze mu masengesho mu nzira zose zisigaye mu nabonera bw'Imana kuko zamaze kurangira inzira isigaye ni inzira bita iy'amasengesho kuko imyaka ingana ishize iyo umwana yigaga ari muri secondaire ise yatambukaga ku kabari cyangwa ahantu mu birori bakavuga ngo natugugurire inzoga w'inywere kuko umwana wawe ari kwiga nawe azatwibuka. None tugeze icyo gihe ibisubizo byari biri ku bantu tugeze mu gihe umuntu yiga mu ibanga akigaye mugoye yanasoza kwiga diplome akishyira munsi ya mari akajya gushaka ibiye mu yandi magambo inzira zose zamaze gufungwa ariko ahantu inzira isigariye ni ku Mana yonyine gusa. Abaje imbere Imana mvuge ngo amen. Rero Imana mwaje imbere Imana twiriwe imbere Imana twataramiye uyu munsi abigeze ku gicamunsi cy'umugoroba Imana ifite igisubizo cy'ikibazo wayibajije kuko ntawaje imbere y'Imana ngo atahe amara amasa kuko umuntu yaje imbere y'Imana Imana ahura nayo. Abaje gusenga twongera none amen. Ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo urugamba urwana rufite nyirarwo. Urugamba urwana rufite nyirarwo cyangwa se urugamba turwana burya rufite nyirarwo. Mu yandi magambo urugamba ndimo ndi kurwana si urwanjye ahubwo undwanirira arahari. Biriya ivuze umuhungu bita Yosuwa. Yosuwa yarwanye mu rugamba arangije ageraho abona nta nzira yigira inama hanyuma mu kwigira inama arazamuka ajya I Yeriko. Biriya igaragaza ko amateka ya Yosuwa biriya igaragaza ko Yosuwa yabanye na Mose mu ihema yari afite ibintu byamurangaga hanyuma Yosuwa yakundaga gusenga nkuko usenga kandi agakunda kwizera nkuko ne wizera ariko by'umwihariko agakunda no gukiranuka. Biriya igaragaza neza ko Yosuwa yabanye na Mose. Yosuwa hanyuma yitwaga mbere Hoseya. Biriya igaragaza ko Imana ibwira Mose ngo bajye gutata igihugu cy'i Kanani kuko Kanani irahari ariko ntabwo bayegera mu matayizi kuko mwanje muturanye abantu cumi na babiri bajye gutata igihugu cy'i Kanani muzajya aho muzi. Ikintu cya mbere cyoroha ni ukujya mu nzira uzi neza ntabwo iyo nzira uyiyoba burya iyo utazi aho ugiye urayoba. Mu yandi magambo twebwe abizera Kristo iyo turi kujyaho tuzi biratworohera iyo tutahazi biratugora iyo tuhazi biroroha cyane uko dusenga Imana tuyizi neza tuzi aho ituvaye n'aho iri kutugana. Icyo gihe tubasha kubaka iyo turi kujya tugasenga iyo turi kuva. Iyo tutazi aho tujya rero ntabwo twubaka aho tujya ahubwo twubaka aho tuva tugasenya aho turi kujya. Yaravuze Pawulo aravuga ngo iyo ndi mwese iby'isi ntabwo bindeba nka Pawulo nanjye simbera nk'iby'isi burya bindeba nk'ibibanze
nabukani kabiri bangibibanje abango twerwe watu sinaha umuko aje ntaguru wisi amaraso ntabwo huye na yisi iwatu ni mwiru amen icyo gihe rero yuza hunja ubaka hunja ugasenya ahuma Yosua uyu uyu yabanye na Mose hanyuma arangije bajya gutata Kanani ari 12 Biblia igaragaza ko Yosua yagiye na Kalebu bageze i Kanani batata igihugu Biblia igaragaza ko icyo gihe baje abantu 10 bazana inkuru y'icyakugongo bavuga ngo twabonye abanaki ni barebare n'abanyamaboko kandi twebwe twabonye turi nk'inzige imbere yabo ntabwo twabasha guhinguka mu kiriya gihugu Biblia igaragaza ko simbuka igaragaza ko Yosua na Kalebu baza mu ikiganza bahoreza iteruro ry'Imana ku musozi Kadeshi Barodeya Iparani hanyuma babwira Mose ngo Mose ibyo bene data bavuze nibyo abanaki barahari mbibutse neza yuko nta munyamasengesho mu rugendo azagenda ibyago bizashira oya ikinyoma cyakwiriye isi umuntu azakavuga ngo umva Imana irakorohereje ibaza umubabaro ntabwo umuba ushira ushira kuwa mbere hakaza ni kuwa kabiri icyo kirangiye cyo kutabya ari imana ikaguha umwana hahita haza icyo kugira ngo ushake ibizatunga umwana iyo bibonetse uhangana n'ubwenge bw'umwana iyo bubonetse uhangana n'aho utuye iyo birangiye uhangana n'aho ugenda iyo birangiye uhangana n'aho ushaka iyo bishonje uhangana n'aho usengera nta munsi n'umwe urugamba rurangira urangiye umuntu yapfuye uyandi magambo ubwo ikinyoma gikuye mu isi kuko iki ni ikinyoma nta kibazo bizarangira kuko kereteza nsebyeho urupfu neza aravuga ngo abanaki barahari bibutse neza ko abanaki barahari abako barahari nta hazajya urugamba ntabwo ruzarangira nuko bagusengera amasengesho abaho natabaho ntiyakuraho urugamba ahubwo arakorohereza muranyibeshe Biblia iravuga ngo arangije abanaki barahari twe twabirebeye ariko nubwo twabarebye ntabwo bandi batubonye twe twabonye muri bo imbere nta kibacengera kandi twabonye uruhande rwo nta ngabo zareze bacengera twebwe tuzabajya nk'abajya umutima tuzamuke duhindure igihugu cyabo nonaha ngaha ikitonega password ya mbere niba Uwiteka Imana akwishimiye tuzabajya nk'abajya umutima uyandi magambo umunaki umunaki ni umutima hanyuma icyo yavuze ni isosi kubona umunaki mbere y'abizera hanyuma biroroshye kuko nizo mbaraga tuzatsindisha igihano kiri imbere tugeze aho bikomeye Biblia iravuga ngo icyo gihe ngo itoro ryose rirarakara batora amabuye bamaze gutora amabuye bibutse neza yuko urugendo ugendamo ntabwo uzagira ukuri kukurimo ntabwo kuzanezeza benshi uzagira ukuri ariko abandi bakurwanye hanyuma bagura kukiza urugamba niba na ngombwa uterwe amabuye ariyo magambo ngo bagitora amabuye ngo babatere ijwi ry'Imana rinzira mu ihema ndavuga ngo Mose mwana wanjye abo bahungu igihugu bakandagiyemo kizaba icyabo ni icy'abana babo Imana ishimwe kuko matanye n'Uwiteka Imana Yosuwa arangije na Kalebu babagabanye gakondo amateka cyangwa se Bibiliya igaragaza neza ko Yosuwa uyu hari ibyamurangaga yajyaga abana na Mose mu ihema ari umufasha wa Mose Bibiliya igaragaza ko yajyaga arinda ihema hanyuma ngo Imana ikaza kuvugana na Mose mu ihema Yosuwa yabona igicu gitangiye kuza ihema rigiye kunyeganyega ihema rigiye kuvugeramo Yosuwa akarisohokamo Mose umugaragu w'Imana uvugana n'Imana akaza agahagarara mu ihema akaganira n'Imana Yosuwa ari hanze hanyuma igicu cyamara gusubirayo Mose yasohoka hanze Yosuwa akongera nawe akinjira akaza Mose yari ahagaze aramugamye nawe agahagarara akareba mu kirere bivuze ko nubwo ntafite ububasha mu bwa Mose ngo mvugane n'Imana icy'ingenzi mpagaze aho Imana ivugana na Mose ngo kanya nubwo utagira imbaraga nk'iza Yesu Kristo icy'ingenzi ni ukuba mwizeye nubwo utavuga nk'ubuhanuzi ngo usengere abantu nk'abandi ubatize nk'ababizemerewe icy'ingenzi ni uko ugeze ahantu Imana ikoresheje abayemereye amen Aha ni hahandi mvuganiye na Mose
kunya nanye nahageze wavugana nanye nuko ndabyemerewe ariko ikindi gitangaza nuko ngeza ahantu uvugane na mwende data hanyuma ntabwo ikigeza nuko nambe nanga bose igifite agaciro nuko mpagaze ahantu uvugane na mwende data mukanya umwuka wa bose uvugane nabo kunya nanjye wansaho Imani kariwa yosu ikamwitegereza igasanga usaba n'umuhanga. Reka mbibutse neza ko nta Imana ikoresha umuntu bingana n'uko atekereza. Imana ikoresha umuntu bingana n'uko Imana imuhamagaye. Nubwo utagira imbaraga gukora ibitangaza nka Yesu ikigeze no kwakira Kristo ukora ibitangaza. Nubwo utagira ubudahangarwa bwa Yesu kugira ngo ugende rw'inyana. Ikigeze n'uko Yesu uri muri wewe uri muri wewe ari umunyembaraga. Icyakabiri cyaranze Yosuwa yajyaga ajyana na Mose gusenga ku musozi Sinayi bakazamuka bagera ku musozi Yosuwa agasenga hagati na hagati Mose akazamuka ku musozi hejuru Mose akavugana n'Imana Yosuwa ari hagati na hagati ku musozi birivuga ngo ngo nuko Yosuwa bakujye muri bibiri Yosuwa akabirya abangoje wahamagaza nakagezeho Mose ariko ntabwo mzemerewe bishatse kuvuga ngo biravuze ngo nubwo nubwo ukumva nubwo burya hari ubasha dufite aho kugarukira naho butagarukira burya twagakoze zose ariko ntabwo tuzemerewe ikigeze nuko Imana ibonye ishaka n'umutima twabihagukanye burya natwe twagahanuye ariko ntabwo tuzemerewe burya wakagize kujya ariko ntuzemerewe ikigeze nuko uri hafi yaho ubikorera ahagaze burya ni wakabatije kuko kubatiza biradio ati njyewe nshingiye ku buhamya hanyuma mu izina rya Data twese n'umwana w'Umwuka Wera ndakubatije amen wakabikoze ariko ntabwo byemerewe ikigenzi ni ukuri hafi yaho ubikora n'Imana bakoraniye nawe uhagaze iyamurebeye hejuru hose irareba yose hagati na hagati y'umusozi kuko afite ishyaka ryiza ryo kugera aho Imana iri Imana nijya guhamagara yose igiye gutora ntabwo izatoranya rero hanyuma uri mu Bisirayeli Imana izareba uwagambiriye neza agashyikira umuhamagaro we agakurikira Mose akakoze umuhamagaro ni Imana icyuba Bibiliya ivuga ngo iravuga ngo icyo gihe Yosuwa araha Mose arangije aza gusoza urugendo Imana ibwira Yosuwa Mose ati mwana wanjye genda wibike Yosuwa hanyuma aze agusimbura Yosuwa arangije arimbika amaze kwimbika Mose ahita yitahira Yosuwa ahabwa rumizi yo kuyobora ubwo itorero ry'Imana igitangaza kibaye Yosuwa ageze ku ngoma hanyuma ahagaritse umutima n'ibintu umunani n'ibintu bingahe umunani hanyuma rikavugamo nka bine cyangwa bitanu Yosuwa ageze ku ngoma ahagaritse umutima n'ibintu bingahe umunani kane wabitekereza icyambere ageze ku ngoma aje kuyobora Abisirayeli Mose umuntu w'Imana yahagaze imbere Mose umunyembaraga wahagaze imbere niba ari ikintu cya mbere kigora ni ugusimbura umunyembaraga ukurusha ubushobozi niba ari ikintu cya mbere kivuna ni ukubwiriza aho ubuhanga amaze guhagara niba ari ikintu cya mbere kigoye ni ukuyobora itorero urivuyemo yari amaze kuba yari umuhanga icya mbere ari umuhanga kabiri ari umusitari gatatu ari umunyamwuga kugira ngo uhahagarare bisaba imbaraga zikubye gatatu izi yari afite unyumvire Yosuwa aje kuyobora ubwoko bw'Imana abo bose yahagaze Mose wahagararaga akarambura ibiganza bye hanyuma imanu zikamanuka bakajya bagahaga inyama nta gushema unyumvire na Mose wahagararaga agafata inkoni akarambura ku nyanja hanyuma inyanja igacikamo kabiri Yosuwa bahagaze imbere kandi ubwo arigera akora igitangaza na gikeya ngo bakirebe aje gusimbura umunyabigwi umunyabitangaza sobanyirije Niyo mpamvu byabayeho Salomo amaze kwima ingoma hanyuma arangije arareba asangira hagati na hagati ari ku ntebe yicayeho n'umunyembaraga kandi uwo yicayeho yishe intare yica idubu yica kuri ati gihangange kandi uwo bicara ku ruhande ye ni abayuda bafite imbaraga bazi amategeko barahengamye amategeko yambara mu gatuza si nibyo gusa ubwo kugera aha ngaha ni santimetero 60 Salomo n'akana gatoya abari hagati Samusoni arebye impande ze asanga nta jambo afite atemye amateka yose asanga isa n'umunyabigwi Salomo ntabwo nashobora kubura igihugu mpawe na Data n'Imana reka banze njyaho Data ajya akavuganira hehe n'Imana arazamuka agasozi ka Gibeyoni
hanyuma habaga isanduku y'Imana iza kugaruka iza mu rugo mu rukurebo ariko nubwo isanduku yahavuye Imana yari yajyaga ivugana n'abamubanjiriye mu gihe cyatambutse bishatse kuvuga ngo ikirebo nubwo ibihe byiza mu bantu bizakamamo ariko aho byahoze igihe igishashikije birongera bigafata kuko n'agakondo kigeze gakaranga inyama inyama hanyuma yiwihungurijemo umvaho umuhuguro w'inyama n'agakondo kigeze nk'amavuta mu Rwanda iyo ubashyize ku muriro karayaga sabo saro barazamuka agasuka gibiyoni ajya gutamba itambararayo mvango nta wundi ngisha inama nje kugisha Imana inama kuko ngiye gusimbura umunyabigwi ntacyo nabona navuga Imana ihimbazwe Imana irabyitegereza isanga ntabwo yaza yaza gutuma umuhanuzi yaza kubesha Salomo imusanga nijoro itinganaye Salomo kurya nakurebye nakubonye wanandejeje isaba icyo ushaka cyose ndakiguha udati nta kindi saba banange ubwenge n'ubuhanga basha kuyobora abunye imiciye kuko nge ni umwana mutoya kandi wasimbuye ari umunyembaraga ubyifuza guhagarara aho umunyembaraga avuye Imana itabikuyoboye ntimuzagaba ejo bundi nagiye gusenga ngira icyifuzo ngira Imana ni Imana kamurona mikoro uzafashe uriya mugabo wasimbuye atange utayisenga uzamufashe umushyigikire kuko asimbuye umunyembaraga kabiri asimbuye umunyabigwi gatatu asimbuye umuhanga icya kane asimbuye ubega asimbuye umunyabwenge kugira ngo azahagare imbere y'abantu bigishijwe nawe bisaba kugira ngo azahagare kuko utabe hejuru aguhagare hejuru Imana izagufashe Imana impamagaye gusimbura Mose umunyamateka Mose akoze ibitangaza imbere y'Abisirayeli hanyuma ndahagarara imbere gute yabo Imana ihitiza ibona umutima wa Yosuwa kuko Imana ireba ibireba mbere tutaratekereza Imana iturebera imbere tutarabaho kuko Imana izi ko tuzaba yaravuze ngo ndakugekera ntarinda kure ivuze ngo mama na papa batarahura Imana yarabaze kumbesha mwisi w'umwuka inavuga ngo mwana wanjye Yosuwa komera ushikame haleluya ibimbuto avuga abandi byinshi ariko humura komera ushikame kuko nabanye na Mose niko azabana nawe kandi igitangaza ari uko Mose agiye icy'ingenzi ni uko njye Uwiteka Imana aguhamagara Yosuwa agira imbogamizi ya kabiri icyo ko nyumvishe none asema kw'inkoni Mose yakoreshaga ibitangaza ko Mose apfuye n'inkoni akaba yijyanye nzabayobozi iki kw'inkoni ya Mose igiye inyumvire na yabonye ibitangaza Mose arayijyanye ayumvishe umwuka uri muri Mose arawujyanye Imana ibwira Yosuwa ati mwana wanjye humura komera uko nakoreshaga Mose niko nzakoresha nawe Mose Imana yamukoreshaga ko iciye imbaraga zose ikazicisha mu nkoni ariko iza Yosuwa Imana izivana mu nkoni irazitransifera izishyira mu birenge bageze kunya kuri Yorodani Imana ati bana ba nimuheke isanduku y'isezerano hanyuma nubwo Yorodani yuzuye ubanze mukandagiremo amazi nubwo yuzuye bato byabaye byinshi imbaraga zanjye ziri mu birenge byawe hanyuma Yorodani icikemo kabiri hari ko Imana itakora ntabwo yafata imbaraga zari muri Mose ngo izishyire kuri Yosuwa akore nka Yosuwa Imana ibahamagara kimwe ariko bakora ibitandukanye Yosuwa akoze nka Mose ntabwo byakitirirwa Yosuwa byakitirirwa Mose wemaga Imana izabahamagara kimwe ubwo ibukoreshe gutandukanye none niyo mpamvu urusengero ntabwo abahanuzi umunani bose bavugira indimi y'abavugira n'imwe ikabakoresha bitandukanye buri muntu wese uri imbere y'Imana Imana imuzaniza icyo aje gukora nawe uri ahanga yakuzaniye icyo ishaka icyo uzazakora Yesu atisa arongera ati ariko se ko shimye nk'inkoni yagiye abisirayeli barazahagarara imbere Yesu ati Yesu kumva tumvikane tuganire gato ibyo kuza ngo muravuze kiravuze bayobore oroha tuganire tukuzwa mu ihema tukuzwa umugaragu wa Mose
Imana iguhamagaye hanyuma igatwara umusaza wacu Mose wakoze ibitanga icyitonde Imana iguhamagaye nitutayibona muri wewe ntutugibere nitutereba n'amaso yacu muri wewe tugire gute ntutuge imbere icyambe Mose wakoze ibitanga nta na kimwe arakora ni iki gishyirya ko Imana iguhamagaye nta kimenyetso kigaragaza guhamagawe n'Imana Yesu ahagaritse umutima Imana ati mwana wanjye uyu munsi ndatangira kugusa imbere y'Isiraheli bose menye ko ni Uwiteka Imana yaguhamagaye kandi yamutoranyije aleluya cya gatanu Yesu arangije agira impungenge cyane arangije atinya umusozi witaga Ayi Ayi mu kuyitinya arayisuzugura atera urugamba atabanje kurusengera atera Ayi yayisuzuguye mu ntambara nyinshi murakore turwana tukarutsindwa ituyitsinda no gusuzugura urugamba nta ntambara iba kandi mbibutse ko umunyamuhanga mu gusenga ikintu cyose niyo abonye agashije agasengera mu izina ry'Uwiteka Imana ikamugabiza imbaraga zinesha iki imigambi y'umwanzi iyo si wabonye Ayi yikomanga mu gatuza arayisuzugura ayitera atabajije Imana ayigezeyo kuri Ayi hapfiriyeyo amajenerali 36 abantu barapfa agaruka kugisha Imana inama nyuma Imana ati ngugende none bagabije ariko mutunge iki abacumu n'ikode Yosuwa yahangishijwe na Ayi icya gatandatu Yosuwa cyamuhangishije umusozi biti Yeriko aho twasomye aleluya iyi Yeriko rero arwana urugamba ariko agiye kugera i Yeriko abona umusozi muremure kandi ari hafi mu kibaya asanga ntabwo azahajya asanga akeneye amakuru yibuka ko sekuruza Mose yajya nk'abatuma kujya gutata Yosuwa arangije ngo ahamagara abahungu babiri aboneza gutata i Yeriko bati nimugende muri maso nta kindi dusabwa twebwe mugende muri maso icya gatatu mugende mushize ubwoba icya kane mwitegereze neza murebe Yeriko ukuntu hameze niba habetonye cyane niba inkuta ziruhora amabuye niba hakingwa cyane tumenye neza ubwoko tuyoboye uko tuzabuhacisha Yosuwa akeneye iki Yosuwa akeneye amakuru urugamba ari kurwana uko ameze reka ntangaze ibitangaza ngo nta kintu ukeneye ukeneye amakuru ku rugamba ufite nta kintu ukeneye ntukeneye ko bagusirimbira cyane ukeneye kugendana amakuru ku rugamba kuko ntabwo intambara itsindwa n'intwaro kurya itsindwa n'amakuru yahawe Imana ikumpera amakuru twebwe abizera Kristo amakuru yacu ava he ava mu gusenga Imana navuze ngo njye nkunda kumva amakuru ari mu murwa tuyahabwa nani ni umwuka wera iyo twasenze Imana aratunekera akatuzanira amakuru akayaduhereza tukayagendana twari gupfira iburyo tukahasimbuka twategewe imbere tukahasimbuka twatezwa impande zose umwuka ati bana banjye ndabahetse ku mugongo nubwo inama zije ntabwo zizabashyikira kagama nubwo ari kenshi ntabwo kazabafata amakuru niyo akenewe hehe mu rugamba umva ijambo riryoshye aleluya umva ijambo riryoshye wibutse neza ko aho utuye ntabwo uzahatunzwa n'uburanga uzahatunzwa n'amakuru kuko ahantu hose hagira imbaraga za kontoro kandi mbibutse neza kuba muri Kigali ntabwo ari amashuri menshi bisanga amakuru y'umwuka wa Uwiteka Imana kuko Kigali iyi si turimo iri kuvangavanga abantu kuko umuntu acangacanga irangi nikiri gucangacanga abantu nudatunga amakuru rero hari umwana uri hirya gatoya uri hirya Nyamagabe uri guhendahenda Imana umwana ati mwana warakoze wambaye agakwama uragakoze karabya abana barakoze dore rwari babaye bane urakoze mwana waragororokeje Imana ati mwana wanjye nkujyanye i Kigali nkujyanye undi ati mwana wambaye inkoko iratera abana barakura wabarinze agaca none ndagushimiye Imana ati mwana gahunda ni hehe none twebwe ore tudafite amakuru tuzabisikana dusohoka umunyamakuru yibyo agikije twe tuzabisikana dusohoka ufite amakuru agira gute mwumvire ngo Imana iguha amakuru urakomeje nono niyo mpamvu twe ndabizera dufite amakuru y'ejo hazaza nanone aleluya nono iyo tudafite amakuru niyo mpamvu usanga ite
tuhagarika umutima abisibata natwe tugata batiyo isukari yahe kino nicyo munani ibijumba nka Yesu kino ni sengisa umuceri ni ibiri atanu inyama ni kuri bitanu tuzaba bande yibutse neza yuko umva ingorane zihari ni ukubura amakuru impamvu isukari kuri cyo munani ni uko izi kuyafite impamvu inyama ikiro kigura bitanu ni uko izi kuyabona utayabona mbega atabone cyagura ahangana n'ayibone ntayibone kadaho twagasenze ngo imanuke twagashima na ko byazamutse kuko imana twicaye imbere ifite zose yaravuze ngo ifeza ni zahabu ni zade ni tuwite twe turabande bivuze ngo nanjye niba ndi umwana w'imana ibyo imana ifite ugomba kwibonaho mu izina rya Yesu kuko nta mubyeyi ujya ngo yimukane nta n'umwana uhahira isahabiro umwana yazaye mpangayikijwe n'iki niba ndi umwana w'imana hanyuma nubwo bizahenda ikiro kibere kikakunesha kigure bitanu njye mose nzabirya bikaranze yambanye mu cyari kazana i kigali isiti se niba ntibakavukire bara ntibangahe noneho undebere reba iyakuvanye mu cyaro ikakuzana i kigali iwanyu nta muhanda w'umukara nta mashanyarazi ahaba nta mvura zahabaga hanyuma no kwiziga puderi wimenyeje n'ahangaha none iyakuvanye ivuka Nyamagabe ikakuzana i kigali hanyuma utegetswe iki ni ugutonda amakuru iyakuvanye musibateri ikakubaca urugo ntabwo urugushe ari ugusasa gusa iragereye guha amakuru ube mu rugo ufite iki ufite amakuru usasa uyafite uteka uyafite uryama uyafite ujya woza isahane ufite amakuru woza uhanagura ku rugi ufite amakuru ujya kuryama ufite amakuru y'ejo hazaza ni iki dukeneye twebwe dukeneye iki tugeze umukobwa nyiri imyaka 32 asengeye umuhungu atazi uko kuzamushaka uko ameze hazi wambaye icupa ati menya yaba ari uyu bagenda namfatanya agatoki umuhungu atari ko ntabwo numva byamvamo ndumva biri kunze hanyuma kandi barihomera sekani nta nanjye ibihumbi ijana wabibura agahita gutera akadomo urumva kuko nta makuru umukobwa umwe yari afite imyaka 48 yabaga mu rusengero baramezwe ni icya cumi ni igiturisho y'amazina yose umunsi umwe ujya gusenga i Kanyari azamuka igiti ati wite ntabwo ndi hasi nsinde no hejuru ndi hagati na hagati mbonye urwego nakugiraho vuba agufatiranye tukaganira none wabwiye umugabo wampaye umugabo wanyuma imana iricecekera haza umukecuru ajya munsi y'igiti arazumva ngo imana intumwa iravuze ngo mana ubutaha imana iguhaye umugabo ati hoya icecekera nubwo aho niho rimuga jenda zaruzuye yavuze afite 18 ngeze 48 kibura umugabo umugabo yabwiye ni icyamuzitiye batanu imana ati ndamuguha ati hoya ndashaka ikimenyetso ati ndakiguhaye hoya ndagira ngo uyu muhungu uzansaba azaze ku cyumweru mu iteraniro icyitondere afite ibintu bitatu bikurikira kandi bidashoboka aba ari umucuranzi icyo ni kimwe kabiri wuzuye umwuka wera gatatu ufite amafaranga ibintu bitatu ibindi bye bihura ku mucuranzi yafite umwuka wera ubwo urabyuka yafite amafaranga umwuka ntawo yacuranga nta mafaranga yacuranga nta mwuka noneho unyumvire nawe imana ati ndabiguhaye umukobwa ati hoya ni amaramaje ndagira ngo azaze ku cyumweru yambaye ingofero mu mutwe mu iteraniro aze kuri seti yambaye ingofero bwiherero imana ati ngaho ntaho ari kuwa gatanu aritegura hari mu mpeshyi ku cyumweru akavura karatonya aravuga ngo umvuka barakumwuka ntinze gakererwa nabangamire bene data reka nshyireho ingofero njye ku rusengero ariko niba ngeze ku rusengero njye nta mfite arinjira umwuka mwuma amaso no kuri senti pa n'ingofero umukobwa yahariya ahita agira ati ati siki ntagira kukoterera hari n'abagiye akone bari bari guterana kuri korari yari gusohora amataratara atangira bari gusohora indirimbo saa mbiri hafi na 20 araza ati ntangare impamvu wari mudashaka indayimoni ihari batangira kumushinaraza kandi umukobwa hari icyo abonye avuga ngo siki noneho uyu mukobwa ahawe amakuru yinshi y'umugabo yasanze bahura mu nzira turaho ndakumvira
usabanye ubibera muri kandi Ni kitwe dukeneye amakuru Kumubyeye gatatu nta makuru y'abantu mfite uko bazagenda ejo hazaza gukora amakosa Warajimije Kumbaza mezi umunani muri karitsiye isibo utanga y'imishingwe ukora umugani utaza amakuru yaho utuye Imana irwanya intambara zikomeye n'izoroshye Icyamba irwanya n'ijoro ndetse n'amanwa ikababwira Imana iduhumuye amaso ikatwereka urugamba turwanira twingabo rukore twajya dushima Imana twidegembye kuko intambara iduhiga n'ijoro demoni zacanye amatara demoni zakotoye mareka kaza ati have Imana ikoze ku maso kasi guhishurira wajya nifata ngo vuga ati ngiye bugimanira Dada aravuga ngo ngiye Imana indwanirira kubyo yasizemo aravuga ngo icyambi kaguhumura amaso ukabona ingabo ziturinze haleluya uko singa ngo nuko senga imana ngo imana ihumura umwana amaso ngo umwana agiye kureba abona nubwo baguswe n'ingabo z'abasiriya ariko noneho warinzwe n'amagare n'amafarashi ariko icyitonderwa ni insibiriro batewe n'abantu batewe n'andi nyama n'amaraso ariko barinzwe n'imbaraga z'iki si imana zitagaragara n'amagare n'ibindi nsimiriro hagati ya yosuwa n'imurwanya harimo urukuta rw'ingabo zimugose zimurinze umwana byitegereje neza aravuga ngo bose burya imana yaburetuwize mbere umuntu ikigabwe imana iguhumura amaso ikwereka imbaraga zikurinze kura amaso ku bikugose kaguhanure kura amaso ku bikugose kura amaso ku nzara ikuzengurutse kura amaso ku bupfubyi bukugose kura amaso ku magambo uvugwa kugose kura amaso ku imiryango yakwanze kura amaso ko nta kazi ugira kura amaso ko wize ubwenge bukabura kura amaso ko igihe nta shinge nta rugero ahubwo hanga amaso ku ngabo zikurinze ingabo zikurinze imbaraga zikurinze zifite agaciro kurusha ibikugose nubwo tugoswe ariko turinzwe n'imbaraga zitagaragara ziturinda amanywa n'ijoro burya twagapfuye ariko dushimiye imana yo mu ijuru yera iturindisha imbaraga zose zikomeye burya amahembe yari kukwica nubwo hagati yawe n'amahembe harimo ingabo zikurinze burya uburozi wari bwari kukwica hagati y'uburozi nawe harimo urukuta rw'imbaraga zikurinze kandi ni amagare burya ni amafarashi wibutse ko amaboko yarenganije benshi yakakurenganije ariko hari imbaraga zikurinze ziri hagati y'ibikuzengurutse kuko iyo urebye ntuzibona burya zo zirirwanirira yababwire ngo urugamba turwana si urwacu urugamba turwana imana irahari yiteguye kurwirwanirira niko yabwiye mose ngo mose turi ku nyanja itukura ukatega ibibazo n'ikiyitumye njye wutakira genda imana idatatwa nibonetse byose kuko mu rugamba uhagurukije kurwanirira bera imana ibona urugamba imbere y'umuntu ntabwo imana igira ubwoba imana ibona bw'inzira cyangwa itabara wayizeje aha haleluya unyikirize amen ngana ku musozo tababaye hasigaye hitatu ngana ku musozo mbibutse neza ku rugamba turwanaho mba ntabwo ari urwacu ndagira ngo use n'ukora robizi wikure urugamba ari kurwana wirwanirira ruhereza nyirarwa n'urwanya hereza nyiri ntambara za kurwanirira niko Dawidi yavuze yaravuze ku Bagoliyati nubwo uzanye amacumu n'uducumu ariko njyewe ntabyo mfite uzanye amateka n'ibihanga n'ibihamya njyewe ibyo ntabyo mfite ariko njyewe mpagaze ku kintu kimwe iyandinze mu ishyamba ndagira intama za data ikandinda mfata umwana intare nkamwica ikandinda nica idubu iyangabije kwica idubu ikangabiza kwica intare hanyuma n'umwangira kungabiza ndavuga ngo byihora mbyihorere njye nubwo ndeba nje ndi mugufi ariko ntabwo ari Dawidi ushe ntabwo urugamba ari urwanjye kuko hari uwo mpagarariye haleluya hari uwo mpagarariye njyewe Dawidi nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana y'ingabo ya Isirayeli wasuzuguye igihe wari usuzugurira uyu munsi ni uwa nyuma irakugabiza wicaye
Burya sije ubikoze ubwo hari imana yiziye nje mwizina ryayo irantumye ngo ndangize urugamba bw'Abisiraheli uwo mwanya gihanga aragica urugamba rwanda rwikureho reka imana ikurwanye ndagira ngo uyu mwanya indwara wacikiye ukayosa ukayipfumbata ngo indwara ese bite igifu cyanjye cyanze gukira ese bite kurumva ku mugongo wanjye wanze gukira unyumvire nawe wabyize ku wabyize zawe ese bite ku bukene bwanjye bwambayeho karamata ese bite nakira ubushomeri n'ubwanjye ibyo wacikiye ukabyosa byikureho ubihereze nyirabyo akurwanire imana uzishima imana bikubikoze tusenge byikureho Mwako bisikura ho ubiherezo ubugwanire. Kuko ibiduhinga ni ibiremwa ariko utugwanirira no umurema. Umwongere mane senge isengesho. Muranyemerera duhaguruke dusenge. Duhaguruke dusenge. Senge isengesho. Noneho tugiye gukora rumizi. Dufate ibyo twagendanaga tubiherezo ubiteka. Twemerere Imana izo turwanirire mu rugamba. Kuko urugamba turwanye si urwacu. Nyirarwo agize gute? Aruri. Arabizi kuri impfuzi arabizi ko nta kazi ugere imana igabura inyoni zidahiga izakugaburira imana irinda irinda inyamaswa ziryoha izitaribwa n'abazakurinda arabizi ko ibikwica biri hafi ya rero kuva azi ko bihari azi n'imbaraga yakurindisha kuko ahantu tuye buri hagati y'amenyo nk'ururimi ariko nubwo hagati y'amenyo nk'ururimi hagati abagome n'abagamba abuhuzuye igomwa imana twicaye muri uyu munsi ikurindira umuntu atuye hanyuma bakora inama bahuza imigambi imana ikabigusimbuza dusenge fata akanya k'amasegonda umunani noneho guse nuhombeka amaso mu mutima